so ntago navu kugira ngo nara failing kuko si nkora ngo meeting si nkora ngo mbese mbumusta nawo bundi zo mukanda zujiwe si namuvuga ubwo ariko yaje no gusaba imbabazi yaje gusaba imbabazi after yazisabiye kuri social media yazisabye public kuko ibintu yavuze abantu baramukati abantu bamukati rero nibo yasabye imbabazi ntabwo yazisabye ngiye personal gutandukana kwa Tuff Gang byo byatangiye gute byaje gute kuko hari time yaciyeho ubwo mikoranire niyo yabaye mike ariko nta gutsaba Tuff Gang yageze itandukanye yes hari time harari wa mabeef hagati ya Buddha P-fla, na P-fla ma diss tracks ma dissing ibiki byose what is the reality of the dissing story ari story ino byabaye P-fla somehow agaritswe muri Tuff Gang so P-fla na reaction ye ari yo kwitajya muri studio ako kanya kuko ni ikintu cyadutangaje story yabereye ku Gisenyi ahita comoka habanjije muzehe none na mukecuru nawe yitabye imana mane nukwihangana kabisa ndashimye imana nuko ibintu byabaye tumaze gukura umuntu afite umutima wo kwihangana kuba wakwikaruma ko ndeba iyo biza kuba turi bato kuko ntajyajya wacu twaramukundaga byata iyo biba tukiri bato twari gukura nabi hari video mbere yigeze gusohoka bavuga ko muzehe bamugaragaza ko muzehe nyine witabye imana ati ngo ntabwo arameze neza umusaza ntabwo nabo n'ubundi muzehe wowe kuri wowe ubundi yari umuntu kibundi kuwe muzehe mbese tubwire nyine se ya yari byose hari umuntu w'umupapa abari byose ku mwana we hari kuna abanyamakuru bagira ama propaganda ukuntu umuntu agasetting ibintu bye agamije iyindi gahunda niyo mpamvu twebwe twe tuzi reality tuzi ukuri kuntu kumeze amezi atandatu ya mbere bro na nikoreye ikarito nkajyanye ifunga nyirapi nkashyira imizigo ku munzani nkapima ibiro we wanayifunga nkayizompeta akahita mu modoka amaguru mu kirere nkutwaye ifuku mu ruturusu yahari niwe turufu ashinjwa koto no kuba umwami ngurugunzu baramupakiye ageze gukorera sang dosiye iri ifoto ye n'umukono mukuru wa parike batiregure n'utsinda urubanza tukurekure hoge mu mfunge nta mukobo yuhakana kore Yes, kubarimo gukurikirana Big Town TV ya Gobra Nembak Tingi ni Big Town BIG Podcast tukaba turi kumwe na Mucyoma araza kumfasha ghostinga ikiganiro tukaba turi kumwe na Green P murabizi kuri BIG Podcast na gwari interview we're gonna talk ni byinshi byo kuvuga nayo turi kumwe gutya abantu batatu ni byinshi cyane turaza kuvugana hano kuri Big Town TV Mucyoma bimeze gute papa yawane meze neza ndashima Allah ndishimye ko ndi kumwe nawe ndi kumwe na Green P umuntu wa zamani cyane ni ibintu byiza by the way uyu munsi Green P amaze igihe gitoya avuye Dubai Yep. Gito cyane ari mu Rwanda Mucyoma nawe amaze igihe gitoya cyane avuye muri Amerika bakte amaze igihe kinini ari mu Rwanda usibye ko njye rero amaze igihe kinini ahubwo Green amaze igihe kirekire uretse ko nanone njye ntago nyambarango ati njye ngumvuye muri Amerika bayi nabwo nkunda umuntu introducing ko mvuye muri Amerika yeah. kuko mane nanga izina ry'ubu diaspora njye ndarujyanga bya dad kandi oya ndaryanga cyane kubera ko uri ukuntu yeah. kwamaze gufata abantu baba diaspora rimwe na rimwe turabate naba na akareka babita bakwaduru kuko feti no kuvuga ngo buri ndikankubwire bati umuntu mubi ni yari ari kunteretera umukobwa ashaka kuma pass bati umva iriya mujyama ni umva iriya mujyama kundana rero mu diaspora bro abankoreye pass mbi mu buzima bwanjye ntabwo nyikunda kubera ikintu iki cyo kintu tayari umukobwa yatekereza ikintu cya mbere tabona ni amafaranga bro ibyo bintu byanga kubi kabisa ubundi ngiye mvuga ngo uyu mujyama ni umwana mwiza yibera hano Kicukiro ibintu biri simba kabisa
ariko pona ngo no mu diaspora eh wapi bata bako na mafranga kandi mu byukora abantu benshi nta na mafranga ari ufite gahunda yo kuyatawa eh oya nta nayo berega buri abantu ba diaspora benshi bazakubishye ntago bafite amafranga mu byukuri erega black american black people iyo koze statistique n'ubushakashatsi bugaragaza ko acu bari nitwe turi abanyuma mu iterambere rya bino bihugu tujyamo tujye gushakisha ubuzima nitwe banyuma dufite ubuzima buciriritse abanyafrika abanyafrika ubwo ntanubwo ari abanyafrika gusa ubwo ni nabantu bose ba immigrant bose baza muri bajya mu biba bihugu bose usanga babayeho nabi mu buzima nyine ntago tugira ntago dufite mindset yo kuba abentrepreneur igihe cyose dutegeza ko urajya gukorera umu boss mu warehouse urajya muri restaurant nyine igihe cyose ni ugukorera abandi ni ugukorera abandi kandi bimaze kugaragara ko gukorera abandi ntago bigira amafaranga okay aha nice Icyo kintu biratandukanye cyane baza Green P amaze kuva Dubai abakobwa kuno bazaga ari benshi cyane ngo diaspora nagize ngo ahubwo bose barabafunze ntanumwe nabonye ah green burawashakaga abantu ngo bangana gute urumva je naje njya muri famille nigeze njya mu mapati mu biki ntabwo nigeze mpura nabo cyane Green kubera ko njari bwo bwa mbere nibwo bwa mbere ngiye mpuye nawe kuri kamera naho yari bwa mbere ariko nubundi ngenda kukunda kwa really much respect kuri wowe kuva zamani ndirimbo yawe kwicuma ya mbere na mbere nkumva wowe na Jay bro nibwo nari numbisha indirimbo ya rap nkavuga ati yeah abajama n'abanyamerika baririmba kinyarwanda bro nge nabonaga abanyabajama baheshye natekereza nkareba ise niba ni Tupac wavutse wazukiye mu Rwanda ah nkavuga ati siko bataraba nka Tupac mane nagiye mbashakisha ndabashakisha ndavuga ati mane babajama banza ari byoga nyine n'abantu bavuye mu ijuru nibivejuru baza mu hano ariko bro nakunze uburyo waje muri unique rap yumvikana amagambo ari clean agaragara yumvikana uri gangster bya atari ariko green ngiye wereka nkubaza ikibazo cya mbere na mbere music yawe iri hehe akakanye sindi kucyumva cyo mbese nukuvuga ngo nyine ko nta music tubona music yanjye cyangwa muri rusange muri wowe muri rusange kuko kubera ko music yawe tutayibona cyane kandi abantu babahanga bazi music Music yanje ntago iri kuri ntago njewe nkorera muri industry. Yego. Kuko njewe nemera ko I am industry. So ntago nta pressure mfite nizo nakoze ntago abantu barasobanukirwa ibyo navuga. So nazo bakomeza kuzumva ko zirimo ibintu byinshi bataramenye. Ariko nta pressure ngenderaho ndi gutegura ibintu nuko bigenda bitindamo ukuntu bitewe n'ukuntu umuntu akora ibintu bye. Ni nk'ukuntu umuntu avuga ati ni ntago ariyo time yo guha abantu ibintu nk'ibi ngibi kuko njyewe nkora indirimbo zi entertaining of course ariko zirimo na filosofi itandukanye n'ukuntu abantu babonamo ibintu so ni ibintu bisaba ko umuntu abyitondera ni ibintu nk'indirimbo yanjye imwe isohotse iteza challenge mu bantu benshi abantu batangira gutekereza ukundi kuntu so ni ibintu bisaba kwitonda mucyama iyo wabajije Green P ngo indirimbo ze ziri hehe ni ikibazo gikomeye cyane this guy ever arakora every day nuko speed yo gusohora indirimbo ko akunda nyine maybe sho ko bitandukanye ariko studios every time kandi umuhaye ariko reka nkwereke sample sample Green banzufate kwanza banzufate ekuteri then I beat tuyegeze nka hano maze nguhe time freestyle yo nyita Mili aka Bandana Green P ndi kumwe hano na Mucho Ma Back T turi muri big town every day ndabaha freestyle nkaho nayanditse bro ni buri munsi hip hop yangiza hori hagaze man yo ntumbaze time igihe zizaza izo nakoze nazo ntimurazumva gusa nizigiye kuza zigiye kubasa za maniga mwitegure Mili Bandana wo Back T Okay, that is the freestyle. Green made it like a freestyle. Muri yandirimbo ya kwicuma gato ya nka four bars gusa byibuze man. Abantu bakwibuke. Bro. Yeah.
iraboro yo abanyarwanda benshi barayizi. Kwicuma. Kwicuma kabisa. Kwicuma iraboro ubundi nayanditse. Nayitangiye ari njye njyenyine. Je pora azagukubitamo ya song yanjye njyenyine. Burya se. Yewe data we man. Yahise muhindurira amateka nawe kabisa. Yo. Nisanze ndi muri story nk'iya Makavela buzima bukomeye season ntararicikera mukabironda nta narimwe nsekera abibishwima badaseka bampenera bakamfatanya n'iminsi struggles ikancira ishati mu buzima underground insogota kurusha ibindi nk'isuka itagira umuhini niko nabaga nsa mu bandi nk'ikibindi kitagira ingata niko ntagaraga mu bandi game dukina bakadutowa sano nta utuvugira mu batunzi batuye ino turi rwa kugakino n'iminavi kazamo panda kibosi kaza n'ama kazamo jugujugu kuri John Churuzi njugu amaguru mu kirere nkutwa ifuku mu ruturusu yahari niwe turufu ashinjwa koto no kuba umwami ngurugunzu mbara mupakiye ageze gukorera sang dossier iri ifotoye n'umukono mukuru wa parike batiregure n'utindira banza tukurekure hoje mu mfunge nta mukobo yuhakana kore ariko njyewe ngiye kuri opinion ya Nebera ko ariyo ndirimbo yawe ya mbere niyo ndirimbo njyewe yawe always my favorite niyo ndirimbo abantu bahise bamenyeraho Tuff Gang, Green P, Jay Polly, Bulldog, Fireman, Pifla ariko hari izindi ndirimbo mbere zayibanjirije ko kwicuma yasohotse hari ntuzankinisha ya Pifla hari umunsi w'imeruka ya Double G hari n'izindi twakoze before kuko twe twahereye muri 2003 turi codinga bro bakti twamenyanyeho kera ho gatoya we arabizi ariko twatangiye kera indirimbo yacu yakinwe bwa mbere kuri radio ari muri 2006 kuri CFM yitwaga Hip Hop Game no Green na kare turi hano hanze nakubwiye ati buriya Green uri mu baraperi badanje muri iki gihugu cy'u Rwanda nyine umeze nk'umupira iwana urimo ibintu byinshi iwane gutya ariko tuba dutegereje ariko uyu umupira wa basutse ibyo bintu tukabibona byose ariko bro nyine ntago tujya tubibona ariko none njye mise nza ku kibazo hari umujama nigeze kumva naka video ka trendinze cyane avuga ko ni Gideon Gentil Gideon shora kwa ko ka video nayo warakabonye avuga ko Green mu baraperi mwazananye ngo ni nkari wowe umeze nk'umuntu ngo wa Ferinz iyo video warayibonye yes no none ikibazo ni ikihe ese wowe wemera ko wa Ferinz bro urumva sinzi nimba ariko nawe ubibona nawe waba umeze nk'uriya mukazi njyewe mbajije ikibazo gusa kuko ikintu gihari ntabwo undi muntu ashobora kureba ukuntu umuntu ya failings urumva kuko as long as life goes on yego bro ibi umuntu ukuntu wabayeho ntububizi ntubuzi ibikini biki urumva so ntabwo njyewe na failings ahubwo njyewe buri munsi ngenda nunguka ibintu bya danje birenze uko ejo hashize hari ameze urumva so ntabwo kugira ngo narafailinze kuko si nkora ngo mpitinge si nkora ngo mbese mbumusta urumva ntabwo nkora kugira ngo abantu benshi bakora music dufite impamvu dutandukaniyeho niyo mpamvu ibintu byanjye biba bimeze gutya urumva nibyo kare nakubwiye ndakubwira bro ibintu byose ni time ntabwo twaba hari periode abantu baba barimo ukaba uvuga ati ntabwo nakora ikintu abantu bahita ntabwo bacyakira neza nk'ukuntu bigomba kugenda so umuntu agendana na time na periode y'ibintu ahantu ibintu biri naho ubundi z'uwo mukanda nzugi we sinamuvuga ariko yaje no gusaba imbabazi yaje gusaba imbabazi after yazisabiye kuri social media I guess yasabye publike yo kuko ibintu yavuze abantu baramukatiye abantu bamukatiye rero niwe yasabye imbabazi ntabwo yazisabye njyewe personally yasabye abantu imbabazi so idea ye iracyari hahandi cyangwa ibitekerezo bye biracyari hahandi ahangaha turaza kwagarukaho mu kanya gato ariko let's go back byabihe Green ni umwe mu ba members n'aba founder ba
Tuff Gangs. Reka tumenye kwanza history ya Tuff Gang from the beginning. Ninde watangiye, ninde wazanyundi kugira ngo muze guhuza nka team kuriye. Tuff Gang ubundi umuntu waduhuje navuga waduhuje ni Lick Lick. Ariko ntagaruye wazanye izina Tuff Gang cyangwa se gushiramo ingufu mu gitekerezo. Urumva? Hanyuma Lick Lick yiganaga na Bulldog muri Saint André. Lick Lick duturanye muri quartier. Nanye mbana na Jay Polly. Nuko rero twahuriye muri studio. Nuko twahuriye muri studio mwabarara. Okay. Yeah, turimo kumva story, no problem. Yeah, eh? That's the story, bro. Twahuriye muri studio gutyo Bulldog aravuga man, twese turakaze dukore crew yitwa Tuff Gang. Umva hari nabandi arero bita Twizibo, hari Eve. Twari turi batanu at that time, ariko babiri bahita bagenda dusigara turi batatu. Okay. Bulldog araturanye na Fireman, barakuranye muri quartier. Amuduhuza gutyo na Pifla nawe tuza guhura nyuma zindi Tuff Gang batafkeng. Okay. Yeah. Tuff Gang itangiye abantu benshi izina ryo nyine Tuff Gang babifataga nk'ibintu bidasanzwe, ibi ni birara. Urumva ni izina ryo nyine ngo ni Tuff Gang. Kuko hari n'igihe twigeze gukora show. Yeah. Muri Petit Stade. Okay. Twakoze show yitwa giterane kivuga butumwa rya Tuff Gang. Ewana biza kubanza kuba induru kugira ngo baduhe uburenganzira, bavuga ati gute Tuff Gang ikoze show yitwa ngo giterane kivuga butumwa. Icyo gihe twari dufite umumanager yitwa Gaston Rwaka, ewana yari umupapa w'imbaraga kabisa bya tayari, ndamwibuka. Yeah. Gasto na Minister Joe yabidufashijemo. Imana imwakire. Icyo giterane kiza kuba ariko abantu bumva ko ibiterane ari iby'abapasiteri gusa. Okay. Bumva Tuff Gang abantu benshi barikanze kuko n'abapeti bigaga mu mainteri na usanga abana bananiranye ku ishuri babitaga ba Tuff Gang. Mu matoilette banditsemo Tuff Gang. Hari isura bayihaye kubera lyrics twari dufite. Kubera ikintu twavugaga. Mbese vision twari dufite y'ukuntu imibereho y'urubyiruko rw'icyo gihe n'ahantu u Rwanda rwari rugeze n'ahantu rwashaka kugera. So natwe twagiye muri uwo mujyo tuvugira abapeti bo ku muhanda, abana bo mahibobo, kandi twe turi abanyeshuri tuniga, tuba mu rugo, tubana n'ababyeyi. Ariko nyine twiyambika iyo face y'abantu bababaye bari ku muhanda, hari hakiri abana benshi bo ku muhanda, hari impfubyi zasigaye kubera Jenoside yakorewe Abatutsi, ibintu nk'ibyo tu. So iyo life niyo twiyambitse twebwe kugira ngo abo bantu nabo bagire voice. Okay. Bagire umuntu bavugira. So byahise bihindura ibintu byataye. Okay. Tuff Gang ikimara gutangira abantu babifataga nk'imikino, ariko day by day ibintu byakomeje kuzamuka, bahita basobanukirwa ngo okay, hip hop ntabwo ari uburara gusa man. Ibi bintu birashoboka ngo kiragiye ni ibintu byabatangaje. Nyuma abantu bamaze kumenya Tuff Gang basanze twe turi kurangiza secondaire, Bulldog ari kwiga Butare muri université kuri bourse y'amanota menshi. Okay. Baravuga ati aba bajene ni abantu basobanutse tuko twabafata, kandi twari n'abantu urumva. Akwicuma yasohotse mfite imyaka 18. Twari tukiri abajene kabisa, turi aba youngster bakiri kuza gutyo, harimo n'akavuyo kandi k'ubujene, amaraso ashyushye n'iki byatumaga nabwo hari ukundi kuntu abantu bavuga ati bya bintu nibyo. Okay. Ukuntu twabaga natwe muri icyo gihe, ukuntu twari dushyushye kwa abajene b'icyo gihe, twari dushyushye by'insazi. Ese gutandukana kwa Tuff Gang byo byatangiye gute, byaje gute? Kuko kwabayo hari time yaciyeho. Ubwo mikoranire niyo yabaye mike, ariko nta Tuff Gang yageze itandukanye. Yes, hari time harari ama beef hagati ya Buddha na Pifla, ama diss tracks, ama diss nk'ibiki byose. What is the reality of the dissing? Yeah, this story, you know, byari byabaye. Pifla somehow agaritswe muri Tuff Gang.
So pifra na reaction ye ariyo kuyitajya muri studio ako kanya ko ni kintu cyadutangaje studio yabereye ku Gisenyi ahita comoka twumvishe iyo ndirimbo ya mbere ya DC Sakora natwe turi gutaha turi kuva ku Gisenyi turi mu modoka bro ako kanya numva jama yatashye ari ninjoro gutaha kumanywa mu gihe turi kuza nka saa 5 za manywa gutyo turi kumanuka turi mu modoka tucyunize kuri radio twumva indirimbo cyangwa se yarayifite yatashye ahita recordinga kumbe jama yaratashye ari muri studio n'umuhari n'iki kubera ko hari habaye ibintu nyine twese tutumvikanagaho neza ariko bijyana akantu kaba kanyuzemo kandi ni ndakeka ko ako kanya muri kumva iyo ndirimbo mwese mutitira mwese kuko man iriya ndiri iriya diss track ya ya P oh gosh man twari turi kuva ku Gisenyi kwari kumwe na Patrick Top 5 director twita duca muri Top 5 duca muri Top 5 dukoramo indirimbo nk'ebyiri nazo zavugaga kuri ibyo bintu ariko twe ntabwo twabyiruraga gutyo bibe nk'uko P-Fly yakoze iri twe ntabwo twabyiruye ariko natwe twese duca muri studio n'indirimbo twakoze nta nubwo abantu bigeze banamenya ibyo twavugaga bazifashe nyine zari zifite mesaje iri rusange twe ntitwakomeza byagenze gute kugira ngo Buda nawe aze gusubiza P-Fly urumva kiriya gihe P bwa mbere yari yakatiye Jay Polly na Tuff Gang nyuma aza kugirana nanone ikibazo na Dabo G nabwo aramudisinga mu ndirimbo nka zingahe ikolabo yakoze hari amakolabo yakoraga akamudisinga tu Dabo G abonye nabibaye too much sinzi ukuntu yabitekereje nawe yabuze ati ariko reka nanjye mbakubite track bakubise sinibwo kuko yitwa ariko nawe yahise ayishyira hanze nawe yari irimo ubugome bwinshi cyane ndabyibuka Green muri Tuff Gang ninde muntu wawe uri close cyane ushobora kuvuga ati byibuze muri bano bacama akenshi niwe muntu ninde muntu muvugana cyane ubundi muri iki gihe cyangwa ibihe byose bigendana n'imisi ukuntu urumva nk'ubu ngubu P-Fly turaturanye akenshi turahura turacilinga ndamusura cyane nawe akansura tuba turi kumwe cyane nk'umuntu nyine uke none nk'inshuti none wa mucuti wawe uvuga ati byibuze niba ubundi cyane uri close cyane bose muri rusange biterwa n'ikintu ushaka kugira hari uwumva nzi ko yahita agikora cyangwa yahita acyumva undi nkavuga ati we ashobora kuba yacyumva ariko ntagikore none ngereka nkubwira nk'ikintu nk'urugero urafunzwe aka kanya ni nk'urugero uratekereje muri Tuff Gang bose uravuze ati byibuze umuntu ushobora guhita mpamagara inimero imwe gusa muri bose niye nimero wahamagara muri bo imwe kuvuga ati uyu nguyu byibuze ashobora guhita yafunzwe nta muntu nahamagara ariko mbese tuvuze nahamagara nka The Great cyangwa Fire kubera ko babyumva cyane ba feeling your situations and why not Buddha uko Buddha ashobora gukora action ako kanya ariko ntago yakwishira muri place yanjye kuko aho hantu ntabwo yari yahagira kandi Buddha njye mbona nyine ni umuntu umeze nk'umuntu w'amafilosofi menshi no ako kantu wavuze arabanza kabiri ariko ubundi Buddha ngo ntabwo yigeze agera aho hantu yabura no hari interview yigeze gukora aravuga ngo muri Tuff Gang twigeze gufungwa twese ariko abandi ntabwo mwigeze mubimenye like urumva ako kantu yigeze kukavuga sama ariko Green nawe ntabwo uramanuka hariya Jewe zanjye zirarenze kuko nagiye mu mashene ari international wigeze ujyamo hariya Jewe nageze Madrid oh for sure nageze Madrid iminsi 20 n'ingahe abasezerano nagiye muri visita nagize chance birangira vuba byagenze gute nari ndi hano hirya aboro bita Isamuduha ndi kumwe n'umucamo wanjye witwa Garagara
turi wawo mu rugo ko garagara afite agasista ke gatoya kari gafite nk'imyaka nk'itandatu gusa kagira birthday rero aramumagara ambwira bro ko ka gasista ke karankundaga ko nakundaga nabishumi na garage yataye okay none ngiyeyo nagiyeyo ari ninjoro turaduciringa mu gitondo patira ba famiye zitezamo n'iki twikomye na jama muri geto impita numva kujya bagatayo dusohotse hanze dusanga ipangu yuzuye popo nka desi kumbe jama hari izindi kata yabaga arimo njye ntazitu niko kugenda kugera samuduha kicukiro mu rukiko pa njyewe bampaye 30 jours mpita nzijurira nari mfite umuavoka ahita bikurikirana nyine izo 30 jours turongera turaburana bazikuraho mama kujya nitaba urukiko every Friday geraho nabyo barambwira ati nta kibazo ufite okay mu kanya gatoya mu cyo mananjye kuguconnectinga hano Are you still going to do that? Yes. Yes, actually narishaka guhamagara Gentil Gideon tumubaze. Naza ngo muhamagara tumubaze impamvu atasabye imbabazi ahubwo akazi saba kuri muri public. It's okay. It's a correction ningi na kibazo. Okay, nta kibazo. Yeah. Okay, anyway. Try no problem. Yeah. Ariko nibyo buriya nibyo byiza gusovinga ikibazo rega na none. Urumva? Hari akabazo tuba dukire kumenya opinion y'umuntu. Cyerekana ari mu kiganiro nka gutya ukumva igitekerereze yego uko ubuntu ubaza kutasabye imbabazi ikibazo kiraba imbabazi kandi nta kibazo cy'imbabazi gihari ariko okay anyway cyiza nawe isa gukundira inyarutara nakwifatira mu mashoto kabisa okay ikibazo kimwe from Muchoma and then nje mfite byinshi cyane kuko i generation ya hip hop mu Rwanda cyane cyane Tuff Gangs you know ni one generation twakuranye twabiko ni byinshi mfite ibibazo byinshi cyane ariko reka muwe kwanza mu cyo kwanza ubundi ikibazo buranabyibagiwe ariko muranyihangana n'abantu bari kundeba ikintu cya mbere nari kubanza nkakubwira ati nkakwihanganisha brother nyine nka guha pole nyine muri yame muri iki gihe gishize mugize ibyago mu rugo muri family yanyu habanjije muzehe none na mukecuru nawe yitabye imana mane no kwihangana kabisa njye ndashimira imana nuko ibintu byabaye tumaze gukura umuntu afite umutima wo kwihangana kuba wakwikaruma ko ndeba iyo biza kuba turi bato ko hajyajya wacu twaramukundaga byata twakundaga cyane iyo biba tukiri bato twari gukura nabi nibyo njye nandi no mukiri icyo gihe ahubwo gusa sinzi impamvu ntakubonye ukuntu ariko ndabizi wari uriyo ndibuze ahubwo ariko hari akabazo mpita nshaka kukubaza aho gatoya hari video mbere yigeze gusohoka nshaka kumva opinion yawe bavuga ko muzehe bamugaragaza ko muzehe nyine witabye imana ati ngo ntabwo yari ameze neza mana iyo video yabaye trend hano mu gihugu ndetse abantu bamwe na bamwe bashobora kuba barabibonye mu buryo buri negativity ariko njye ndashaka kumva opinion yawe gusa nubwo biba byararangiye ariko nanone ntabwo nshaka ngo iyo foto ishobora kuba yaguma mu bantu sibyo okay no iyo foto tuyihoreje umusaza ntago bise ubundi muzehe wowe kuri wowe ubundi yari umuntu kibundi kuwe muzehe mbese tubwire nyine bise yari byose hano umuntu w'umupapa abari byose ku mwana we yari byose kabisa umva n'umuntu watureze ubwo nyine habaye ibibazo n'iki ariko yaratureze twakuze tumukunda akira gihe yari ameze neza nuko hari ukuntu abanyamakuru bagira amapropaganda ukuntu umuntu agasetinga ibintu bye agamije iyindi gahunda niyo mpamvu twebwe tuzi reality tuzi ukuri ukuntu kumeze so ntabwo twanabitinda yego ke nta kibazo wamugane nta mpamvu yo kugira ngo no reka muzeyirukire mu mahoro ya tubisimbuke gatoya ni byinshi byo kuganira na Green P tubwire ku rugendo rwawe rwo kujya Dubai. But
urumva iriya minsi utaraje Dubai twahoranaga like every day every day every day warabimbye yeah banje ndashaka kuba cumutse ho gato yeah ndakubwira ko nzamara 3 years okay ariko Dubai kujyayo bwari uburyo bwo ku bwo kwiyungura mu bundi buryo tu okay kwiyungura mu buryo bwa business ya kure ikindi kintu wakora kwiga ibintu byinshi tu kandi Dubai nahigira ibintu byinshi cyane ari ku buryo n'ubu ngubu nibyo mba ndi ku aplika muri ubuzima nkabona KGL ndacyayisunika okay yeah so umaze kugera ari Dubai life yari imeze gute Life ahantu hose ugeze uri mushyashya of course birakugora ariko Dubai hari y'abanyarwanda hari y'abantu bakwakira y'abajama banjye tuziranye byatari naragiye tubanza dukora studio no mu jama bita Alan dukora studio twayise Truth Heart Music niyo twabanje gukora almost nk'umwaka wose ariko kubera ko hariya urabizi Dubai amazu yarahenda ibintu byose yabihenze ntabwo wavuga ngo urakora kuzajya birwa muri studio so byabaga ngombwa ko umuntu akora n'izindi haso n'iki urumva twakoze indirimbo ko nakoze ingoma zigeze nko muri 15 Okay. Those interviews just want to mention that. I go to the studio. Nitro to have a trip to Korea. Nizandi ni bofata ngama sample to vugati umunsi nagiye muri studio fresh. Zazi kosora. Okay. Ariko nindi ni boza bine. Nitro to have a producer. Nizandi nitro shamsi. Uzima bwa Dubai rero Evan. Nguhiga tu kuzuba ugaporeza umuceri ku nkoko ejo bunte turi kumwe na Batman hano atarasubira Dubai aratubwira ngo bamaze kwakira Green P urumva ma bro bamaze kwakira Green P hari ya Dubai bari baze called Green P nawe yagiye guhasoringa ngaho mu minsi ya mbere green we ngo yangaga gukora ibyo bari gukora abandi banyarwanda ari like no mustari ntago yaterura imizigo ntago yakwinjira quartier amezi atandatu ya mbere bro na nikore ikarito nkajyanye ifunga nyirapi nyashira imizigo ku munzani nka pimi biro ye wana ifunga nka izo mpeta kayita mu modoka mbikora amezi atandatu ariko ntago ngiye nakundaga haso z'abandi banyarwanda kuko abantu benshi hari abakora iki broker cyangwa se ukajya kwaka akazi ku bukirina k'ibikimungo rero nakuriyetinze haso zanjye tu is it different in his abandi different yeah nubwo wenda sometime waba gukwepana na Rivan ariko ntago ari cyane gusa nyine wabonaga ibintu bigenda bicamo urumva njye nabaga ndi kwiga uretse ko nariyongozaga rimwe na rimwe nkajya gukora hari amakampani y'aba Chinese nkajya gukoramo nk'amezi abiri atatu nkongera nkagaruka imihanda nka aplika bya bintu byanjye mvuga ati mfite ubuceri noneho reka nkore deal zanjye ariko Green buriya ntibitera depression yuri umustari umuntu ufite izina nka Green wajya nka Dubai ukajya gufata nk'ikarito buriya ntibitera depression kuko ntabwo ko depression iwaho okay bro ibaho abantu benshi iyo mbibabwiye tubihura naho ariko njye muri njyewe sinzi atige nanjye ndaza kwemeranya nanjye nemeranya na depression kubera ko ibintu byose biva ku gitekerezo urumva ibintu byose biri ku isi byubakiye kuri idea urumva so umuntu niwe owner wa idea urumva so rero ntabwo wambwira ngo wishizemo igitekerezo cy'uko abantu bari kukureba ngo nurangiza icyo gitekerezo ukigire negative none uhita ubona ko bigiye ushobora no kwishyiramo igitekerezo cy'uko nta muntu uri kukureba akaba ari cyo ugenderaho icyo gihe bikurinda byahenaga abantu bari kundeba gutya bari urumva rero depression ni abantu dukunda kubaho ubuzima abantu badushakamo ntago twe dushaka kubaho ubuzima twe twishaka kubaho dushaka abantu bandebe gutya abantu bambone gutya nibyo bituma ugira zagara nyinshi ukahita depression okay muri podcast
nago ari only interview sometimes to show kubaza ni bibazo ariko nka hano twazanye topic ya depression reka tu discussing yo gatoya mucyo mana yari yavuze ngo arajya kuri side ya ya green yo kuvuga ngo na depression ibaho bro depression ibaho 100% okay for my idea depression is a mugihe umuntu afite ibibazo byinshi cyangwa ibitekerezo byinshi for example mucyo uyu munsi ari kurya pirao juice everything ashaka ukamushira somewhere ukamufungira na tuvuge mu nzu bya bintu byose akunda bya bintu byose yakoraga buri munsi nabibone agatangiye gutekereza cyane ubushobozi bwo kubona biriya bintu ndabufite kubera iki batamvana hano hantu ni one example ariko ari byinshi cyane ugasanga ibitekerezo birimo kugongana byinshi cyane umuntu agatekereza ukibaza ise why this why that ibitekerezo bimaze kuba byinshi mu mutwe umutwe urananirwa iyo utangiye kunanirwa umutwe ahangaho niyo depression itangira yereka mubaza kabaza umutwe utangiye kunanirwa se subu byumva Yes. Could you the stopping as we go mutwe wananiwe reka mbere. A green it's like an addiction. Y'umuntu unywa itabi cyangwa unywa inzoga nyinshi cyangwa any drugs. Urumva iyo bimaze kugufata to control depression is not easy. Kumuntu ari we wese. Uwo ari we wese ku isi. Sasa urumva? Urumva already. Already kuba wemeye ko depression ibaho ko yakugeraho tayari ubwo nyine iragufata kuki kuki twishyiramo ikintu tukizera ikintu tukarema ikintu uri ku creating ikintu tayari wanagihaye izina depression ugihaye izina depression ubwo tayari urumva se tayari kige cyabaye ngo tujye kugira yes ubwo tayari urumva depression ubundi rero reka nkugire ndiye ntekereza ko niba nibutemera ko nibutizera ko depression ya kugeraho kubera iki wayizera kibaho urumva hari giye go fighting ibintu biba ari hard for example reka dufate nk'umuntu unywa isigara iriya sigara imaze kugera chronic nicotine zimaze kukwinjira every time umubiri urashaka urumva na depression igufata uko nguko iyo bitangira buhoro buhoro urimo kubifightinga sasa bigeze ha handi no kubifightinga ntabwo uri gufightinga kuko ikintu gitangiye buhoro ukagifightinga kitakirangirira ahubwo urumva mwembe murimo gutekereza ya depression iterwa n'ibintu ushobora kubifightinga against urumva for example nkunda kwandika umuntu yanyimye pen yanjye kwandika buri munsi urumva bikandakaza ndarekana n'uyu nguyu nje gushaka indi nzira nje gufata maybe amakara nandike no kurukuta ibyo ngibyo bishobora kukumara ya depression cyangwa gutuma utagera muri level ya depression ariko noneho yakubujije hano ukajya nariya kurukuta amakara yakwambuye so nowhere to do whatever you want so ugatangiye gutekereza why are you disturbing my mind kwandika se nkubyandika mu mutwe ndabyandika hano ndi free kuko bakti ikintu cyose umuntu niwe ufite choice yo kugira ngo ikintu cyose kimubeho kuko bro je nibitabo nagiye nsoma no nka bibiliya cyane itubwira ko ijambo rirema yego nibyo yego ijambo rirarema kandi ijambo riva ku gitekerezo urumva iyo ufite igitekerezo cya fo mbere y'uko ugishyira mu ijambo deje ubiswe ari cya fo urumva uko waba umeze kose niyo waba uri satani ubizi ko icyo kintu ufite muri mind ari cya fo iyo ugishize rero mu magambo ijambo ukintu ugenda uvuga buri gihe kiba habit urumva ya habiti iti kwiyatinga karakita urumva rero biva ku kantu gatoya iyo nk'uko uvuga depression gatangira ari akantu ngo uvuze peni gutya gatangira ari akantu gato uko ugenda ubyishyiramo ugenda za reaction ugira iyo uvuze ya peni zigeraho zikaba karakita niyo utavuze peni akaba ariko bigenda dore n'ikintu searching a depression oya depression yo turaza kwibona oya turaza kwibona kuri google ariko nyine ni wowe nyine nitwe tuyikreatinga ikaza mu buzima bwacu how do you create depression ni gute ushobora gucreatinga depression
Neka nguru jero rworoshye sori gato. Nk'ubu ngubu ushobora kuza nkubwira ati bakti wanirizo headset. Ya. Ukambwira ngo mpari izi headset nizanye ndazikoresha nta muntu njya nzitiza niki. Okay. Je ngavuga bakti uskari umuntu wa fo bakti umuntu imana ikuteri urumva? Ya. Aho kugira nje kuri side yo kuvuga mani jama boro zarazubaha ira boro ni yagaciro kabisa binavuga nibyo. Urumva? Je ngavuga bakti umuntu wa fo umuntu nyimye ikuteri bakti ndamwanze. Ya. Urumva? So iyo nkwanze gutyo nkakwishiramo ko nkwanze. Ya. Bro, nuko nguko ikintu cyose ukoze kirambangamira byose kubera ko nishizemo ko nakwanze. Ya. Ufite free rent mu mutwe wanjye, umba umbera mu mutwe for free. Ariko Imana nuko nguko ya creatings. No. Ya creatings ikaduhereza ikintu cyitwa hate, love, muri much feelings. Umuntu ufiringa uko nta muntu wanga mu buzima bwa. Zera umuntu nanga. No, bibaho ma bro. Nta muntu ukunda mu buzima bwa. Nta muntu nkunda. No, you can't be near. If you give your name is a bro. Njewe uko bimeze, njewe cyari cyo cyakoreka nkubwiza. Njewe nkunda abantu cyane pe. Kubego nta muntu numwe nkunda kwanga. Me too. Kereka hari ibintu bibi wankore wasinikinze somehow. Nibwo nshaka kuvuga ati bro, ewane wowe nkije. Ahanga nanjye tumeze kimwe. Nanjye nkunda abantu umuntu n'umwanje. Aragusinikinze ku kintu muziranye. Ku kintu tuziranye wo urame mukiye samu hawe ki ikose rero ni wowe uba warahuye n'uwo muntu muri icyo kintu ubuziranye nawe muri icyo kintu. Yes, that's true. So iyo ubundi mwanga biko biri person hari samu hari ki something yagukoreye wakangubiza kuri iki kintu gihari ugiye umuntu agukora n'ikintu cya fo wowe ntu blaming ko ntago ushinzwe ku blame ntago ushinzwe ku judging wowe uri consultant wowe bitusanga ikibazo ni wowe kuba waramenyanye n'uwo muntu kuba uwo muntu mwaragezeho mugirana izo dealing ikibazo ni wowe icyo kintu ndacyemera nanjye nagiye cyose ndi blaming kuko makosa n'undi ni abayaduhereyeho ariko icyo nkora njyewe nciza kira urukuta ngo kutazongera guhura nawe rero ni cyaje n'ubundi gena ngiye nari nyindi kuri ka kandi ka depression uzitegereza urebe neza depression bro n'abantu barwara depression ntago uzambwira umwana wo muri Pakistan cyangwa muri Somalia ngo yarwaye depression never ntago uzigera ubabona igihe cyose muri so aho urundi reka nkubwire okay reka nkubwire nk'urugero nkanjye niba shake bazakubwire gute ntago uzigera ubona njye narwe depression kubera iki yes kubera ko njye ubuzima bwanjye bwose mane yari tough bro nyine bwari ubuzima saa 10 z'ijoro narabyukaga nkajya guhinga mgeze imyaka 12 nkaburi biryo byo kurya ntabanzi neza mama yagiye ariko kurya byo bize biraza kuba ari nk'Imana biraba ari manu ivuye mu ijuru uwo munsi gukura nta mukobwa n'umwe wabaga yashobora kuba yagukunda bitewe n'ubuzima twabaga turimo na silipa ntazo twagiraga twajya ku ishuri abandi bana bambaye silipa ntabwo umukobwa yagukundaga sibyo ikibazo cyose rero cyagaragara ko ngomba gukora cyane nzamure status yanjye none bya bintu byanjye bya bintu byose nkore magnet abantu bankunda abakobwa rero ni ukuvuga ngo aka kanya nta kintu gishyashya mu buzima ntabwo ari kukubeshya gishobora kuza hano ngo kite ngo kimbabaze ngo mere nk'umuntu ufite depression none iyo mpamvu uzasanga muri Amerika bino bihugu ibi bihugu cyangwa abana bakize b'abana bo mu bipangu azarwara depression ngo nuko ari umukobwa wa mwanzi wari wabona umuntu wo mu cyaro rwaje wari wamubona zibaho ni gake ya sare nanu kazi na depression aho bitara gusuzuma ibyo byose nanu bayi urumva umwana wa hano uzamubwira ati ngwino urye reka nkwe nkurukiro abana bo muri iki gihe bo mu bipango umwana actually kumubwira ati peti warije ukamuhatira ibiryo arakubwira ngo papa ngenda kwanze uri kumatira ibiryo imagine uri kumutera stress uri kumustressa kubera kuri kumubwira ngo kurya n'icyo niki kwereka depression nini yaba abana babakira ariko ubundi abantu bakuze mu buzima bugoye already bagenda bari kuba buildinga kuba tough umutima wabo kwemera ibintu ubuzima ko bibaho naho ibindi byose reka nkwereka ikindi kintu urumva za buri munsi twebwe abanyafrika muri ibi bihugu byacu kugira ngo tumenye indwara babigoye hari umuntu twe tumo kuganira ambwira ngo kera umuntu yarwaraga sida bakavuga ngo ni macinya yego umuntu
kugira ngo tumenye na kansa ko yari hari kuva na kera muri Afrika byaje nyuma ngo ni ibirozi. So na hano muri depression reka tubifate gutya. Sometimes umuntu ashobora kurwara depression. Ya none se twebwe turi kubivuza buri Kigali kimwe n'uburi n'uburinyamagabe. Hari umuntu wa Nyamagabe abaganga babo za depression. Ese ni abantu bangahe mu Rwanda? Dutangire kuri twebwe hano twicaye. Ni abantu bangahe mu Rwanda bajya gufata aba psychologist? Mwicana niba mubwire yurumva ni bangahe bakora ibyo bintu? Actually ni ibyo bintu boro nitubijyamo still baba ari scam. No, it's not a scam for psychologist. Yeah. Bro. Bro. Ngiye kubicira akazi. Ariko reka mubwire bactide. Yeah. Ukina abantu batazi ku isi. Yeah. Twese dufite ibibazo bimwe. Yeah. Ahubwo umuntu abazi ko ikibazo cye kiri paso ari nk'ikibyimba afite cyangwa igisebe kinenge afite agomba guhisha. Uzarebe iyo uhuye n'umuntu uganirije ikibazo cyawe ugasanga nawe ni kameze uhita mubishuti. Yeah. So numu psychologist nawe ukuntu ameze yishira muri wa mwanya wawe. Yes. Kuko umuntu ufite ikibazo kintu cyambara bakeneye n'umuntu umwumva. Yeah. Urumva umuntu umwumva kandi usanga iyo uvuga ati bakiti ni ishumi yanjye ariko nimubwira iki kibazo araza kukiganiriza mucomo ntabwo ari ikintu ari bumbikire. So umusayikolojisite akazi ke nawe kugira ngo ube wamuganiriza ibyo bintu ntagire n'umuntu abibwira abibike. Urumva kandi iyo ni role ubundi yagakunze ntibanabibika nabo baranabivuga. Kuko abantu twese dufite ibibazo bimwe bro. Ku isi yose dufite ibibazo bimwe. Ahubwo abantu twese already burya nakubwiye niba yahantu ukajya muri psychology already buryo wamaze guferinga dayari. No, when you accept hari igihe uhura n'ibibazo ukakubwira ubundi ko ibi bintu bibaza ari scam mu buzima. Ntabwo ufashe amafaranga urabizi ko urabukinga. Yes. Actually nk'isaha imwe ugatanga amafaranga runaka. Okay. Ugiye kubwira umuntu ikibazo cyawe ntabwo umuzi ntuzi background ye ngo nuko yagiye kubyigira gusa. Actually already warafelinze bivuze ko nta n'umuntu ufite mu buzima bwawe wakwiyatinze ukuzi ushobora kugenda ukaganira nawe. Yeah. Already warafelinze somehow kuko ubundi umuntu wakaba yagufashije ubundi wa mbere n'umuntu mwakuranye n'umuntu ukuzi deep kuruta kujya kubibwira umuntu utazi. Kubera icyo urimo kwesikepinga ikintu cyo guferinga mu buzima ukuntu Imana yaturemye. Sometimes we fail ukaacceptinga kabisa na failinze. Yes, kubera ikintu uri kujya kubivuga kandi uri gushaka ngo na failinze nkeneye umuntu wamfasha. Actually mu byukuri hano bajya bafasha agutega amatwi gusa akakugira inama ukasohora gusa ibintu mu byukuri ntago bajya bagukira izo nama bajya bagukira ngo rimwe guteranya rimwe ni kabiri ngo ubigenze gutyo. I tried once hari umuntu nigeze kugerageza. Actually n'abanyabwenge ntago uciye mu ijambo bashaka kukubwira ibyo ushaka kumva. Actually naho bari kubona amakosa ntanu gashaka kukubwira no bro ntago akaba warabikoze gutya cyangwa ntabwo wakurikiye kuyagura we icyakora ni ukukumva gusa. So it's scam man. Okay, tubwire kuri experience yawe. Nje nari nje gukora research. Okay, by the way, nani kibazo kirenze nari mfite. Nari mfite ibintu byanjye tu mpura n'uyu muntu tukahuye like gatatu ariko yari yansabye long term kugira ngo aze kumbwira n'iki nakora kugira ngo ibintu byanjye bigende. So mu kuganira nawe arashaka kukumva. What is the obstacles? Nizihe mbogamizi ukunze guhura nazo mu buzima? Izi mbogamizi zikuaffectinga gute? Mu buzima bwawe bwa buri munsi. So twaratangiye njyewe nago mu byukuri nago nigeze mba honest cyane mubwire ibintu byose. Ariko nashyiga kumva the idea agenderaho. That was my testi tubikora kabiri maze ndamukwepa ariko still nago nigeze ngira hahandi. Aba bantu bafite ubwenge, seriously bafite ubwenge, ni ibintu bize ubwenge baba bafite. Ubwenge baba bafite byo kuko amenya no gukontrola ikiganiro muri bigira isaha yose kandi still uri so exact relationship yawe natangira n'uko kwezi ni gushira ntago ariko muzamukira ubundi abo nzamutumira pasteli ubundi abone nk'aba pasteli kujya gutanga ya indi bahita gute kujya kuvuga ibibazo byawe kujya kwibwira pasteli.
So mu byukuri se nzi nka batatu nzabatumira one time twikirane nabantu bakirekanje kumbwira sura nk'ibyo bibazo yakubajije ehe nawe ubyanditse ku rupapuro yeah obstacles uhura nazo ishitsi bikugiraho ukabyandika ukabisoma sasa iyo knowledge yo kubyandika yo kwiyandikira wayikura hehe ni ibintu jewe simbizi ko njye mba numva nta muntu wabimbwiye ehe yeah urumva nta muntu nicaye ngo abimbwiye ahubwo wenda kubera no kwidokimanza ku tuntu twinshi ari ukuntu ugenda umenya utuntu tumwe na tumwe wenda ibyo bitindaho ariko ibyo bintu byanditse izo obstacles na effect bigira yeah bro usanga nawe ibyo bintu n'ubundi igisubizo wakiha okay kuko mana muraba ari umuntu mukuru ushobora kureka ahubwo iki kibazo n'ubundi gikemurwa gutya okay nta barabajama ngenda nabemera kuko nange ibyo biboro ndanabikora ngiye for free abana bajama benshi baza tukaganira okay thank you so much anga kuvuga ngo ujye ubikora for free nange muri personal knowledge cyangwa ubumenyi bucya mfite nigeze kuba umukansela b'abantu batari babiri batatu kandi effect zikazamo nzima umuntu agahinduka umuntu akikunda umuntu aka nigeze kubigerageza kandi indirect namubwiye ko ngiye kugufasha ABCD ngagurica uramwiyegereza to ehe uramwiyegereza mukajya muganira ukamenya ibibazo afite kiyambere abantu bagomba kumenya no kwikunda kwikunda kubera ko ntago na Jesus yaravuze ngo kunda mugenzi wawe nkuko wikunda so utikunda rero nta n'undi muntu wakunda mucyoma arimo gukora research zere araza kugaruka n'umuriro hano tureba abantu koko bajya bakira abantu bajya bakira yeah gukira depression bibaho iyo bagiye kugana na barabantu koko percentage ningahe koko bajya bakira barakira of course barakira ikintu akibaza abantu baba bafite nicyo nakubwiraga ntago abantu bazi ko bahuje ibibazo we ikintu kiri yamukorera aramuganiriza naho n'uwo muntu ari ufite icyo ufite ikibazo n'umuganga bose baba bafite ibibazo bimwe ariko wa muganga we cyabashinzwe no kukumva akakubwira ko ari kukumva neza kuko ubundi hari ibintu utasobanurira umuntu ugatse ntari bunyumve cyangwa se arumva gusa amagambo ndi kumubwira ariko ntabwo nkabira nakubwiye ni namagara the great kubera ko niwe wa feelinga neza the pain n'uwo muganga nayo ikintu akwereka ko ari gufeelinga your pain so ugatangira kuba close kuri we utangira iyo ubonye umuntu uganiriza ibintu byose uba wiriwemo ibintu byose uri free bro uba umeze neza of course nicyo kintu abantu bose bifuza true that iyo muntu akwegere yakuvura mugasa for example nje mfite ikibazo nkamubwiye ngo mucyo mumeze gute ma bro ngo ni fresh meze gute si cyamfite ikibazo ni kingi cyo oh rekanze akaza kicara hari akakubaza si byatangiye gute ABCDE ukabona ko arimo yabyiyambitse uri ya mwenda w'ibibazo ya wambaye akaba arimo kuganiza gufasha ABCD ukora iki kugira ngo ikibazo kivemo ibyo bintu birafasha cyane ariko ukumureka uyu muntu ukavuga ngo aha oya kuba umuntu hafi ni byiza kuba hafi ibyo ni ibintu twagakoze nicyo niyo role ubundi y'abantu niyo role y'abavandimwe ahubwo nuko nyine abantu bose babaye busy niyo mpamvu hagomba kuba hari uriya w'umwihariko umuntu abagomba kuko abantu bose na za nshuti n'abavandimwe abantu bose baba ari busy so ibyo bintu byose iyo biguhuriyeho nta muntu biganiriza nibyo abantu bita depression tureke niyo depression n'abantu urabona hariya mu byaro bari kwishwa na heart attack mu byaro hari indani attack birashoboka si benshi ariko izi heart attack nyinshi ziterwa n'iki depression okay yeah hari inzira nyinshi za tera heart attack ariko okay depression ni byinshi bitera ibintu byinshi cyane hari indwara nyinshi ziterwa na depression Ziza abantu batangira gukwaje bano umuntu asiga asinda 24 hours kakubwira ngo nokubera ngo depression actually ngereka nkubwire ngiye kuri ngiye aka niko ka jambo kanje kanyuma ngiye gufungira ku bintu bijyanye na depression and stuff okay ngiyewe ni umuntu wese mu buzima
gerageza creating mu buzima bwawe umuntu ushobora kukuba hafi no mara wate bo abantu nyine baragwe kubashaka ariko ha kugira ngo uzaje no gupukinga aba psychologist utanga amafaranga njewe nemera ko wabukwiye kugira umuntu mu buzima bwawe cyangwa se umenye kwivura kwanza wowe ubwawe wisobanukirwe building a mindset wimenye umenye no gukemura ikibazo wowe ubwawe ako kantu nabwo nakemera njewe kubuilding yourself it's not easy nawe bikaza kurangira kurabura yes that's true niyo mpamvu umuntu abo kwiye kwimenya we akabari kuko ariko iyo kwimenya hari level ugeraho y'ibibazo bikakunanira ariko je bakti icyo nahakanye nago byagera igihe nje booking mu psychologist nje kutanga amafaranga mu kibazo kuko mfite bakti fite green fite nundi muntu na choosinga mu bantu fite nkaganira nawe tukaba twaganira ariko mbere ya nubundi mbere yo kubahitamo mwebe ngomba kubuilding a mindset ubundi ngira philosophy imwe sinkomprening niba hari icyo ntashoboye niba hari icyo ntashoboye ntashobora kugira icyo ngikoraho ubwo icyo ngicyo ndakibagira ngikwe kuri page yanjye icyo nshoboye niba hari ikibazo mfite nshoboye gukemura reka ndwane no kugikemura ku giti cyanjye gikemure okay ntabwo njya nkumprenga nkumprenga blaming abantu ibyo ntacyo byenda kumara turasoza gute iyi topic tujye mu bindi yewe nabwira abantu ari philosophy ivuga ngo uko mimbere hangana niko no hanze hangana ana nk'iboro ya infinity yo kwereka infinity ya boro ano cyangwa nka the infinity kameze nk'umunane ya boro nyine ni kukubwira uko mimbere hangana uko muri wowe mimbere hangana hangana nuko na universe gana okay so mimbere wawe ni hanini ariko nta nubwo uzi 0 n'ibice 0 bitanu so ukwiye kwagura mimbere yawe kuhamenya ni hanini harimo isi nini byatari so ibyo rero depression ibyo bita depression babiterwa nuko abantu bibera muri isi yo hanze ntabwo baba mu isi ya inside so hano conclusion twa nubumenyi na kuye hano kuri meza kwimenya nicyo kintu cy'ambere abantu benshi bibananira kwimenya iyo wimenye ushobora no gucontrolling ibintu byawe izi depression n'ibiki byose za ushobora kwicontrolling ariko kwimenya biragoye ibitekerezo kibukikigira ko kandi ntabwo tugikupa hakiri kare so that's what's up yongiyo turayifungira ahangaho